neza. Comedy yanyu iradushimisha rwose. Ibitekerezo byanyu birakora amarembo yose. OBM wacu, OBM wacu, ntibishoboka kudakunda ibyo mukora. OBM wacu, OBM wacu, tuzakomeza gushyigikira ubuhanga bwanyu. Imyidagaduro mutanga iduha ibyishimo n'amasomo meza atari amagambo y'ubusa. Turakurikira, tubakunda cyane. Mwibuke guseka n'umuti w'ibyago byose. OBM wacu, OBM wacu, ntibishoboka kudakunda ibyo mukora. OBM wacu, OBM wacu, tuzakomeza gushyigikira ubuhanga bwanyu. Umacupa mwiza, mukora ikintu gikomeye, mudahwema kudusetsa mu buryo buhebuje. N'ubu turahari, turabakurikira cyane. Mwibuke gusiga like na subscribe zose. OBM wacu, OBM wacu, ntibishoboka kudakunda ibyo mukora. OBM wacu, OBM wacu, tuzakomeza gushyigikira ubuhanga bwanyu, ubuhanga bwanyu. Ooh, ooh. Oh, oh. Ooh, ooh. Komera bihemuwe. Yego mucunyi. Amakuru y'iminsi? Amakuru y'iminsi ni meza. Ariko noneho umaze kuba urusaza, uzi ko nakurenga? Umaze kuba urusaza wallahi. Ngiye kundenga, maje gusaza nyine. Ese wari ukugira ngo umende w'umusore? Ego, wabaye umusaza. Uzi njye nguheruka nawe uri umusaza, ariko utari umusaza cyane cyane cyane. None burira uracyashobora kuragira ingurube zawe? Mbese akazi wakoze wakibagiwe? Komera muzehe, ngaruka cyagiye ukiza kuduhingirira ruguru, tugituye ruguru mu misozi, ari wowe uza kuduhingira. Arega kiriya gihe nari narakenye, ubu ngubu Ubu uri umukire. Ubu ngubu ubu nabaye injege. None se ko niko nari deshire, ahubwo hejuru niho nabona deshire yo mu kirere, abandi bagira deshire y'ipantaro. Ewe, none iyi ntabwo ari deshire wallahi, ahubwo ni ugusaza nagiye mugura imyenda. Ariko se ubundi mujyaga iki? Ejo bundi wari uri agahinja, uhise undenga. Abana bo mu bakire twebwe ntabwo ibyo wabyishinga. Ahubwo reka nkubaze, buriya nk'iyi myenda urindiye ngo bazaguhe notification ngo bakubwire ngo umukiriya wacu imyenda waguze irashaje, irashaje in real life? Ese iyi kari yo mu cyaro, ubu kugira ngo mbe nkamwe mu Dore njyewe uriya gutyo, iyi myenda niyo muri quartier. Ninjya gusenga mpite nyikuramo nambarira imyenda imeze neza. Wowe njye ntabwo nakwambara indi myenda. Ariko nawe reka nkubwire, niba nkaho ufite nk'imigurube, nkaho upfuye, iriya ngurube ubundi zamara iki? Mbese nta bana nabyaye? Ah, nta bari abana ko njye numva n'amakuru se ngo ntabwo ari wowe wababyaye. None ninde? Bariya ntabwo ari abawe. Azi inkingi isaza nkaho ubundi wabyara abana, bariya abana ni beza, ntabwo basa nawe. Ndibuka ukuntu usa. Nahise bivuga ko ari umugore wanjye yagiye hanze. Oya, niyo yaje mu nzu, ahubwo bo bamusanga ahari. Nazo ni ngombwa bamusange hanze. Ah, shana. Ahubwo reka nkubwire, ubundi wazanga biki bwana, si twabanye neza bihe? Mbese niba twarabanye neza wuko wigiriye mu mujyi? Uya mu mujyi, ariko nta muntu uje wibagirwa biwawe. Uzanga biri kibwana ni ukuri pe, umenye ikibwana kimwe cy'ingurube. Nuko njyewe umpa iki? Iki nzakwitura n'ikibwagura hajya, si ukubwagura ni uguturaga. None nta buri kintu nguha? Oya sha. Cyangwa nzaguha agatelefone? Ahubwo turufonisha. Umpa ikibwana njyewe nguhe telefone. Hari na telefone ziba zifite n'amatoroshi. Uzi telefone ifite itoroshi, wowe urayizi? Nitoroshi? Nyine ugatorosha niyo iri niyo. Niyo ari nijoro ubu nkatorosha. Niyo nta mayinite waba ufite ugatorosha ikemera. Ah, ampfa. Kati mwebwe njye ntabwo agatelefone ukamuriza ikibwana kimwe. Ariko sha, kuki unkinishaga? Ntuzi, ariko umvuga ngo Ikibwana kiguraga amafaranga 15,000. Ntuzi icyo telefone yose zigura ngaho? Ntese ziriya turufona ubundi namenya no kuyikoresha? Nayikwigisha rero, ntuzi nananirwa kuyikwigisha. Ariko namwe abantu bose mwigiza abarumu, ubu se buri wese. Nzaba umwami. Ariko ikibazo, abantu bo mu cyaro nkawe ufite ingurube, reba nk'ibipira uburyo byacitse. Ntabwo wagurisha n'ikibwana kimwe ngo ugure imyenda, ahubwo niyo wagurishije ni ukugura urwagwa gusa. Nawe mwaba ari Ariko ingurube nzaja ndazijya nase ako kabenzi ko nari mbaga ngaherutse. Wowe wafata ingurube ukayijya n'ukuntu mbazi mwebwe, we ntabwo wayigurisha. Ahubwo wowe unayigurishije wakongera ukagura mw'indi mbwana ya kizungu, nimba ari imbwana ya kizungu. We ntabwo nkeka ko wowe wagurisha ngo ugure ikindi kintu. Nje ntagurisha se? None uzi ko njyaga ibivuye iwabo? No kuninza zose. Ubundi ugiye he? Nta ni mu ngurube zawe Nje ugiye? Ngiye mu ngurube zanjye nyine. Ahubwo nari nibagiwe. Wanantingije. Ariko reka nkubwire bihe.